Twongeye kubaha ikaze, bakunzi ba Bolo Podcast. Murabona rero ko twamaze kugera kuri Kigali Pele Stadium, hagiye kubera umukino w'umunsi wa 21 wa shampiyona, aho ikipe ya Polisi igiye kwakira ikipe ya APR. Ndi kumwe n'umufana ukomeye cyane wa Polisi. Watangira utwibwira? Amazina yanjye ni Mageragere. Mageragere, wamaze kwijandika hano mwapere? Namaze kugeramo kuza gufata amanota atatu nkayashyira ku yandi. Igikona cyo nta kintu nakibwira, nta mukino wacyo, kimaze iminsi ibyacyo byaramenyekanye, aho isifuri itagihengamira ku ikipe imwe. Usigaye ubona ko umupira wo mu Rwanda uranyerera, uranyerera. Polisi uraje uyirebe ukuntu ugiye gukubita hano APR. Ibitego ni bya bindi, ni 3-1. Nshingiye kuki? Ku mutoza wanjye mwiza umenyereye gutwara ibikombe, yayivuyemo azi ukuntu APR ihagaze, yayimazemo igihe kinini cyane. Abakinnyi afite ni beza. Icyo yabaganirije, Elija, Okwi, Tiya, abo bose, Baka yayivuyemo, abo bose nubona aha ngaha batayimfatiye, umenye yuko nakubwiye duhurire hano nongere mbigusubiriremo. Nta kintu APR icyo nayitwaye ibikombe ibi bibiri iby'ubutwari, inkera y'abahizi. Ubwo se ikipe yitwaye ibikombe bitatu muhurira kuri finali iba itamaze kuba umugore wawe? Ubu waturutse Imageragere umeze nk'umuntu uje guhita ufata amanota atatu kubika ku yandi. Urwo ni urucabana. Ariko APR nayo irakomeye, APR nayo irakomeye, ntabwo ari ukuza ngo urahite ufata amanota atatu. Mbwira, ibitego bitatu byawe urabona biratsindwa na Nderage wari usanzwe ushobora ikipe ya APR? Ntabwo ahari. Rage we nta nubwo kuri match aherutse gukinamo nabonaga atarimo arakiserera ngo agere muri box atsinde igitego, ariko ubu ngubu umukinnyi bita Baka arabatsindira igitego. Elija nawe agomba gukosora amakosa amaze iminsi akora, akabatsinda igitego. Kirongozi nawe mutumye igitego. Umuzamu wanjye bafite ubwoba ku gikombe hariya muri i Remera bateye amapenaliti, wabonye uburyo yazikuragamo, niwe uri bujyemo. Onesime ntawe uhari. Barajya bagera mbega imbere y'izamu batitire ati ko twananiwe kumutsinda igitego, baduterekeye baro ari ukuza tugatera, nta mudefanseri turiho. Noneho mu gihe Zidane na ba Yakubu bari bo bariho, urumva bari butere kikajyamo? Ushatse kuvuga ko APR yananiwe no gutera irebana n'umuzamu gusa, noneho itari buze kubasha no gutsinda harimo n'abandi bakinnyi? Rwose, none se ubwo urumva Ako kantu kagukoraho. Byarayinaniye. Intare yarakomeretse, mwarayikomerekeje. Oya, gatatu kose nabikubwiye. Bayiterekeye hariya baro, urumva tera penaliti zirayinaniye kuyinjiza. None ubu ngubu abadefanseri baba bari ku mwataka wabo, birango bya Mamadosi, ngo ba Watara, ngo ba Togwi mu bisheke, barasanga ya kipe y'ubururu n'umweru pfiriya mu gishanga cya Nyabarongo. APR ubwashize Kiyovu yarayishotoye inganya nayo mu mahoro. Baza bakaniye bavuga ko ikipe ya APR iyo uyishotoye irabanza ikakwegeka ibitego bibiri. N'abafana babo twaganiraga bavuga ati Polisi yaradushotoye, tugiye kuyikubita mu matama. Mu matama. Ngo bro, ngo turakubita udushyi bro. Ah. Ntabwo numva APR nayo uyibajije ikipe baba barahuye nabo bagakina umukino usobanutse ariko bikarangira résultat zigiye kuri Polisi, ni Polisi. Si ubona se do n'amabdo ndayambika, ndayitsinda nyambitse amapingu. Wazanye amapingu? Ah, numva ndabatsinda mbambitse. Ariko na ngo iki? Bariya ndabambika amapingu mbatsinde, numva ubundi amanota agiye kuri ya yandi, dugumize cyo kuri twirukanka kugeza kuri journée ya nyuma ya shampiyona, nibwo hazagaragara utwaye igikombe. Ariko tugarutse mu mibare, ikipe ya Polisi ijya iba nziza cyane muri phase aller, yagera muri retour Polisi tukayibura, igatangira igenda itsindwa hato na hato, ikaba iri kwigendera yigendera. Uyu munsi Polisi iramutse yongera gutakaza amanota atatu, waba ukifitiye icyizere ku gikombe? Sinakubwiye se ko shampiyona ari course? Ese wari uzi yuko APR yatakariza kuri Kiyovu cyangwa igatakariza i Bugesera? Umwaka washize si yagendaga zose ikubita? Polisi si yajyaga imbere nayo ikaba ibizi yuko APR igiye kuyitsinda byoroshye? Ariko niba nibeshye, Bugesera nayo niyo yahagaritse Polisi. Yes, urumva. Yarari unbeaten run muri phase aller, ngira ngo Bugesera niyo yayihagaritse. Niyo mpamvu rero ibyo natangiye nkubwira, ubwo isifuri itakiri ya yindi. Ya yindi, amakipe yose yamaze kubona yuko. Buri kipe yose yaza ikagutsinda. We wizeye umusifuzi muri iki kintu? Ntago mwizeye. Asifura ibyo azi. Nadasifura n'ibyo atazi, ababurana ari babiri, haba harimo uwigize nkana. Ariko iwanjye, mu mutima wanjye, amanota ndayashaka. Uramutse utsinzwe, tangaza byagenda ute? Hari umufana wa APR yaravuze ati: "Njyewe Kiyovu niyongera kunyuramo ndataha nambaye ubusa." Arakanira, umva, ahantu hose narindi nari ndi kumutera ijisho, barangije baraza bayikubita agashyi ku matama. Nawe tangaza, ikipe ya APR iramutse ikunyuzemo urabigenza gute? Do. Ntumere nka Kabange. Reka mbikubwire. Reka ntangaze. APR ni itsinda kuri iyi match, ndahita nemera, ndahita njya kuyifana, ndahita mpinduka umufana wayo. Uratangaje, APR ni gukubita, ntabwo nzongera kubona wisize amarangi ya Polisi. Ni itsinda, ntabwo uzongera kuba nisize amarangi ya Polisi. Urahita ujya mu APR? Ndahita nyishyigikira, ubwo ndaba inyemeje. Uraba umukunzi wayo cyangwa urahita uba umufana wayo? Umukunzi wayo. Urahita uba umukunzi wayo. Iyo ukunda ikintu kinambaho, twongere guhura. Twongere guhura. Twongere guhura, mbigusubiriramo. APR ni itsinda kuri uno mukino, Wababonye? sinzongera. Oya, ngaho rebamo, wababonye ukuntu baba bameze neza cyane? Oya. Bawatara bameze nabi cyane. Rero bafite amaguru ane se cyangwa atatu? Bafite abiri. Ni 2-2. Umutwe ni 1-1. Ikibuga, iminota ni ya yindi. Turaje. Oya, umweru n'umukara ni ukubisira ibanga. Umukara usobanura umwijima. Bariya bari mu mwijima. Mba nkureka dusoza rero, ubwo uratangaje ni ibitego 3-1. Yes. Iki gitego kimwe cya APR kiratsindwa nande? Kiratsindwa na kagapeti bajya bashyiramo bagasimbura. Mamadusi. Kara kamamadusi. Nawe uramwemera ariko? Wakireti iyo yako cyo ndayemera. Ariko ngiye kuguha ikizami, mbwira abakinnyi batatu bo mu ikipe ya APR, umbwire na batatu bo muri Rayon Sport, umbwire na batatu bo muri Polisi wemera. Nemera? Yego. Umukinnyi, reka mere kuri Polisi, umuntu wa mbere nemera, umuzamu Onesime, ndamwemera. Uwa kabiri ni Zidane. Zidane. Yes. Ndamubona neza cyane hano Uwa hakurya. gatatu ni Kirongozi. Nawe ibyo kumbwira ngo ni nkubwiye batatu muri ya yindi yambara ubururu n'umweru. Nta nibwo uyizi. Nyumva gutyo, numva ngo ikorera mu gishanga cy'ibisheke igira kuri Nyabarongo hafi ya Siko. Bagufashe. None batatu barumbwe bo muri APR, Barafinda Mugisha Gilbert ndamuzi. Uramuzi ariko ntumwemera? Ruboneka Jean Bosco ndamuzi. Wa Togwi nawe ndamuzi, Mamadusi ndamuzi, na Pierre we ngo bamujyanye mu bana. Yasanze bagenzi be. Adolphe ndamuzi. Ivan uriya mwana uriya nawe ndamuzi, yara kuri kariya gasozi kari hakurya. Kariya ndi kureba. Ishyorongi. Yari afite tara, ndamubwira ati: "We niwitwara neza uzaza mu ikipe nkuru." Iyihe nkuru? Ikipe nkuru ni iyihe mu Rwanda? Oya, uriya mupeti Iva, uzamu wa gatatu wayo.